mu magambo arimo kuri gusesuye ukagerekaho imvugo uyu mugore abivugana utajya utinya na gato kuvugira imbere mu ruhame ndetse n'imbere y'abayobozi bakakaye akaba yabivuga. Ntiyigeze anagira n'ubwoba na gato bwo kuvugira imbere ya perezida amagambo cyangwa se kuvuga ikimurimo. Ni Mutesi Scovia. Aho rero baravuga ko ari we bahanze amaso nk'uko n'abarimu uyu munsi bishimira ko bongejwe umushahara. Murakoze. Uyu mugore usibye kuba ari munyakazi ndetse no gushakisha amakuru akabifata nk'akazi ka buri munsi, n'umugore ukuye amaboko mu mifuka, ikindi kandi ukora atitaye ku by'ejo hazaza. Benshi cyane bagahita bamutatira akazina ka bavugirije kuko uyu mubyeyi ntago ajya aripfana na gato. Tekereza yuko ubwo muri Kongo cyangwa se muri East ya Kongo byari bikaze intambara irimbanyije hagati ya M23 ndetse na FRDC, uyu mugore yajyaga gushaka amakuru ndetse akigira neza kuri tele muri battlefield. Wabyita yuko nta bwoba agira cyangwa se ugahita uvuga yuko uyu muntu afite umutima umeze nk'uwibuye. Gusa koko ni umubyeyi, ikindi kandi afite n'abana. Njyewe Scovia sinemera ko umwana w'imyaka 18 arongora cyangwa arongora. Tugiye gutuma abagabo bakuru bashaka babana, babandi bifuzaga gusambanya babana. Ngo ikaze mu kiganiro gicukumburanya umucyo, aho tugiye gusesera cyangwa se tukinjira mu mateka y'uyu nguyu Mutesi Scovia. Ubundi ni muntu ki? Ku maso yanjye hatembye amarira, nuko nambaye zone yo ngiye muri zone yo ku munyantege y'umunsi. Ntabwo ari bisanzwe kuri jye ku munyantege. Ngendi Jean Baptiste Rugero. Gusa niba ari ubwa mbere wisanze kuri YouTube channel yacu, ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro nk'ibi ngibi bicukumburanye umucyo. Nguhaye ikaze. Ubyumve neza, kuri televiziyo yitwa Mama w'u Rwagasabo, uyu mubyeyi bitewe n'ubusesenguzi bwe abantu benshi baba bashaka kureba iyo televiziyo ya Mama w'u Rwagasabo yashinze mu bihe byashize, bitewe n'amagambo bari kuvuga cyangwa se kutajya ripfana mu bijyanye n'itangazamakuru. Ababwiza ukuri koko kakahava. Ikindi kandi ntago ajya siba kuvugira abaturage, gushyira ukuri hanze ndetse n'ibindi byari byo byose umugore w'u Rwagasabo ashobora kuba yatinya. Ndamutse mvuze yuko uyu mugore yihariye cyane, nta muntu wapfa kuntera ibuye, dore yuko ukuri ko konyine avuga gutambutse mu ziko habe na gato no kuba kwafatwa n'umuriro. Ni Mutesi Scovia. Umukobwa araho ni mwiza, yarakarabye, yarisize aracyo. Ukajya wicara iwawe utegereje umugabo ufite amafaranga, uri inka ku buryo bagomba kukorora ngo bazakugure. Ubundi uyu Mutesi Scovia akaba na Mama w'u Rwagasabo mukunda muri benshi batajya bahwema kureba ibiganiro bye uko umunsi ugenda wicuma. Yavutse mu mwaka w'1986, avukira mu ntara y'Iburasirazuba. Mutesi Scovia yavutse nkatwe twese, gusa ubuzima yakuriyemo ntago ari benshi babukuriyemo, ni bake cyane bitewe nuko ubuzima bwamukaraze, ikindi kandi bukanamuzengurutsa kugeza aho atangiye nawe kumenya ubwenge, ubundi agatangira gukubita inzi ibipfunsi mpaka aka kanya afite Mama w'u Rwagasabo mu biganza bye. Ku myaka mike cyane atari yapfa no kumenya ubwenge bihambaye, uyu Mutesi Scovia yaje kubura umubyeyi we, akaba ari na mama we wari umufatiye runini, dore yuko ngo yagerageje kuba yakurura isura ya mama we atajya yibuka na gato, dore yuko ngo Imana yamuhamagaye uyu Mutesi Scovia akiri muto cyane. Gusa mu biganiro bye iyo muganiriye akubwira yuko hari umuntu wa mbere ashima mu buzima bwe kandi akamushima n'umutima we wose yivuye inyuma. Umubyeyi wari ufite inshingano zo kuba papa ndetse akagomba guhita afata izindi nshingano zo kuba mama. Ubwo Mutesi Scovia muri icyo gihe yari akibura umubyeyi, bivuze ngo papa wa Mutesi Scovia yatangiye gukora akazi cyangwa se inshingano zagakozwe nawe, ikindi kandi akanongeraho n'izo kwita ku bana Mutesi Scovia ndetse n'abavandimwe be. Akongeraho ati papa yaradupapye ndetse aranatumama. Ibi ngibi mbivugiye yuko Mutesi Scovia ngo yabyirutse abona papa we akora inshingano zagakozwe na mama we, ikindi kandi akanakora n'izo yakagombye kuba ari gukora nko kwita ku muryango. Ikintu nyamukuru cyatumye Scovia
Scovia abona urukundo rwa papa we ngo nuko yamureze ntajye kumureresha ahandi, ahubwo akarwana intambara zose mpaka uyu mukobwa we ageze hejuru. Ikindi kandi akaba yanakwitunga. Kugeza aka kanya Mutesi Scovia ni umugore w'umugabo umwe ndetse n'abana babiri babyaranye aba bombi. Iyo unyarukiye ku rugendo rwe rw'itangazamakuru, uyu Mutesi Scovia akubwira yuko atapfa kurenza ingoyi Rene Anter Rwanyange wamukoreye buri kimwe cyari cyo cyose gishoboka kugira ngo Mutesi Scovia aka kanya tuba turi kubona agera ahangaha mu itangazamakuru. Umuntu witwa Rene Anter Rwanyange wampaga murare ntangira gukora uku guhatana ndetse no guhangana mpaka uyu mugore akazirikana icyo ashaka kuzageraho, nibyo benshi bamufatiraho urugero. Ikindi kandi bakamwita yuko ari umugore utajya uva ku izima, dore yuko ikintu yashatse ko kigerwaho agomba kugikora byakwanga byakunda mpaka kigezweho. Uyu Rene Anter Rwanyange Mutesi Scovia aba ari kugarukaho ngo niwe wamwigishije ibijyanye no kwandika inkuru, kuzicukumbura ndetse no kuzibwira abanyarwanda cyangwa se kuzibwira abavyuwa mu buryo bunogeye amatwi ndetse mu buryo bunogeye ijisho, ku buryo ubireba abasha gusobanukirwa neza uko inkuru iteye. Gusa nanone nubwo uyu nguyu yamwigishije ntago agerenza ingoyi uwo yafatiragaho urugero cyangwa se role model bamwitaga Solange ya none wakoraga kuri RBA, gusa icyitwa Olenfol. Uyu Mutesi Scovia kwihangana, gukora cyane ndetse no kutanigwa n'ijambo, cyane yuko ngo binabaye ngombwa wanigwa n'uwo uribwiye. N'urugero yafatiraga kuri uyu Solange ya none. Uyu Mutesi Scovia bwa mbere yabanje gukora kuri radio ndetse na televiziyo Flash FM, gusa nyuma yo gukora kuri Flash FM ndetse na Flash TV yaje guhembwa gatubutse cyane ndetse anasinya kontra imeze neza cyane. Ubwo ngubwo yahise yerekeza kuri BNB FM mu kiganiro yakoraga cyitwa The Real Talk. Reka twigarukire gato kumvura yo kuhumujejeta amafaranga gatangira kuyayoza igitiyo. Uyu mama w'urwa Gasabo cyangwa se Scovia afite umuyoboro wa YouTube umuhemba amafaranga afatika cyane, ndetse akaba afite n'icyo bita website anyuzaho inkuru za buri munsi cyangwa se inkuru zanditse. Uba aka kanya uramutse uteye ijisho ku cyo wakwita nka social blade cyangwa se urubuga rugenda ruvuga amafaranga ibyamamare bihembwa hano kuri iyi sinzima dutuye, ubona yuko iyi mama w'urwa Gasabo cyangwa se iyi YouTube channel ya Mutesi Scovia ihembwa hagati akayabo k'amadolari 1,700 ndetse n'ibihumbi 27 ku kwezi. Uyashyize mu manyarwanda ari hagati ya miliyoni 2,250 ndetse na miliyoni zigera kuri 50 mu gihe cy'ukwezi cyonyine. Iyi YouTube channel imwinjiriza yo yonyine. Uyu Mutesi Scovia ubyumve neza ngo ni wa mugore utajya gucika intege na gato, dore yuko ngo buri kimwe cyari cyose bimusaba habe no gutangira akazi mu gihe cya mu gitondo aba agomba kuba yagakora mpaka icyo ashaka akaba yakigeraho. Dore ikintu kandi utaruzi kuri uyu Mutesi Scovia. Mutesi Scovia benshi bamuzi yuko ari nk'umunyamakuru bisanzwe, akaba n'umwanditsi w'inkuru zigiye zisenguye neza cyane. Gusa Mutesi Scovia waruzi yuko ari n'umusangizo w'amagambo mu gihe cy'ubukwe cyangwa se MC. Iyi mpano y'ubwemusi cyangwa se kuba umusangizo w'amagambo ubundi yagaragaye bwa mbere ngubwo uyu Mutesi Scovia yitabiraga icyo bita ubukwe, ubundi hakabura umusangizo w'amagambo akakifatiramo akavuga ati se ko ndi umunyamakuru gute ntavugira imbere y'abantu, ikindi kandi mbimenyereye. Ahita atangira gutyo uwo murimo, nawo ubu murimo umwinjiriza gatubutse. By the way, ni nuko nshoje nge ndi Jean Baptiste Rugero. Gusa nyabuna niba ari ubwa mbere wari ubonye ibiganiro byacu, icyo ngusaba ni ugukanda kuri subscribe ubundi ugafungura inzogera kugira ngo tujye duhora tubana mu biganiro nk'ibi ngibi bitomoranye umucyo.